Muraho mwese bene data n'abashiki banjye muri Kristo Yesu. Nejejwe n'uyu mwanya kuboneka kugira ngo tuganire. Ndabashuhuje mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Uwiteka abahire. Izina ryanjye nitwa Sezibera Benjamin. Nejejwe n'uyu mwanya mbonye wo kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana Imana yaduteguriye, by'umwihariko ijambo risoza umwaka w'ibihumbi 2024, ijambo ryiza cyane. Mbere rero yo kugira ngo tubiganirire hamwe cyangwa tunabatangarize cyangwa tunabakumbuze ibyiza by'iryo jambo, ndashaka kugira ngo tubanze dusenge. Urakoze Data wa twese uri mu ijuru, imbabazi zawe nizo zituma tudashiraho, zabanye natwe mu mwaka wose wa 2024. Warindiye ubugingo bwacu mu biganza byawe byiza kandi byera bitazimiza. Wohereje abamarayika bawe baraturinda. Twebwe abariho turagushimye cyane. Turakwinginze kugira ngo uduhe kwita ku mbabazi watugiriye. Imbabazi zawe nizo zatumye tudashira, zatwongerera amahirwe yo kwihana kugira ngo twihane. Turi mu minsi y'imperuka kandi ugiye kugaruka vuba. Uduhe ubwenge bubizirikana no kubitekereza, kandi tumenye ko mu minsi y'imperuka ibintu bizaba bibi. Tugomba kwakira ubutumwa bwawe tukanabubwiriza. Ndagusabye mubyeyi mwiza, ubwo iki cyigisho kivuga ubutumwa bukwiriye mu minsi y'imperuka, abana bawe uzabafashe bazacyumva kugira ngo bazafate imyanzuro myiza yo gutunganya imibereho yabo, yo kwihana no guhindukira, kugira ngo Kristo ugiye guhindukira akagaruka tuzamusanganire twishimye. Ibyo nsabye kugira ngo biduhere mu izina rya Yesu, amen. Ijambo riteye amatsiko kandi rinejeje nshaka kubatangariza muri uyu mwanya, nk'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi bavugurura ku isi yose, by'umwihariko mu Rwanda. Abantu benshi ntabwo bazi ko tugira icyumweru cyo gusenga, ariko mu kuri turakigira. Akaba ari nacyo kitunejeje, kiduteye urukumbuzi ndetse n'amatsiko n'umunezero mwinshi wo kubatangariza ko muri iki gihe cy'umwaka, gisozwa ry'umwaka wa 2024, tugiye kwiga icyumweru cyangwa icyigisho cy'icyumweru cyo gusenga. Turabashishikariza rero kugikurikirana cyane, kubera ko kizaba kirimo ibintu byinshi cyane bizadufasha gusobanukirwa n'igihe tugezemo, kandi bizadufasha mu buryo bwo gushimira Imana yabanye natwe muri uyu mwaka. Uwiteka yatubereye mwiza, yadukoreye ibitangaza bikomeye. Kubw'ibyo tugomba kumushima rero. Tugomba kumushima kandi tubakangurira kugira ngo iki cyumweru cyo gusenga muzakigirire amatsiko, muzagifatire umwanya. Kizabageza kuri byinshi kandi ndizera ko muzunguka mu byinshi. Insanganyamatsiko y'icyo cyumweru cyo gusenga, abantu bakunda amasengesho kandi bakunda ijambo ry'Imana murahishiwe. Insanganyamatsiko yacyo iravuga iti ubutumwa bugenewe iminsi y'imperuka. Ni ubutumwa bwiza cyane buzaba burimo, bwerekana ibigaragara mu minsi y'imperuka. Mu nshamake kivuga ko mu minsi yacu iheruka ku isi hari ibinyoma byinshi, ariko nanone hari n'ukuri. Muri uko kuri abantu benshi ntibakuzi, kandi muri abo bantu benshi bafite ibinyoma mu ntekerezo zabo, hari ababifite batabizi, ariko mu kuri hashobora kuba hari n'ababizi. Rero inshingano zacu ni ukubwiriza ubutumwa bwiza butarimo ikinyoma. Umugambi w'iki cyumweru cyo gusenga uratwereka ibintu byabaye mbere y'uko abigishwa basohorezwa isezerano. Mwibuke iyo dusomye muri Yohana mu gice cya 16 ku murongo wa 7 n'uwa 8, hatugaragariza neza isezerano Kristo yahaye abigishwa be mbere y'uko atandukana nabo. Cyane cyane naho gishingiye ku bantu bakunda iby'umwuka, ku bantu bakunda gusenga. Nababwira iki nahanye? Haravuga hati, ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda.
kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri, ariko ningenda nzamwohereza. Ku murongo wa 8, ubwo azaza azatsinda abahise bemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Ahangaha harimo amabwiriza ariko harimo n'isezerano. Kandi mbere y'uko azamuka, nyuma ho gato amaze kuzamuka, iryo sezerano bagombaga kuritegereza, ariko bagombaga kuritegereza mu kuri bibuka n'amabwiriza ari muri iryo sezerano, kuko isezerano byanga bikunda rigomba kuba rifite n'ikigombero. Ikigombero bishatse kuvuga ibyo wuzuzwa kugira ngo isezerano wasezeraniwe risohore. Nibyo bakoze rero, nk'uko tubisoma mu Byakozwe n'Intumwa mu gice cya 2. Abafite Bibiliya zabo murashaka mu gice cya 2 ku murongo wa 1, aho atubwira ngo, reka tuhasome mwumve ibyo bujuje mbere y'uko isezerano risohora. Umurongo wa 1 haravuga ngo, umunsi wa Pantekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima n'inama. Uwiteka yari yababwiye ati, murindire mu murwa mutegereze ibyasezeranijwe. Bagombaga kubizirikana. Icya mbere bakabishyiraho umutima, icya kabiri bagategereza, icya gatatu ntibategereze mu bunebwe. Bagombaga gutegereza bakora. Icyo bakoze rero cya mbere gikomeye tubonye muri iri somo ni uko bagiye hamwe, barangije baraterana, baba mu mwanya umwe, nk'uko tubisomye muri iri jambo. Barangije igikomeye, bahuje umutima n'inama. Nimusoma muri icyo cyigisho, ntabwo byapfuye kwizana. Babitekerejeho, babifatira umwanya, bashakashaka impamvu isezerano ritari gusohora. Barangije barikiranura, barihuza. Amacakubiri yari ari hagati yabo yo kurwanira ubukuru no kurwanira isumbwe no kurwanira imyanya n'ibyubahiro no kugayana no gukekana. Bamaze kubishyira ku ruhande, nibwo bahuje umutima n'inama. Nimusoma ku murongo wa 2, hagaragaza neza ko ako kanya isezerano ryahise risohora. Umwuka wera yaramanutse mu mvura y'umuhindo, umuriro uramanuka, ibitangaza birakorwa. Nibyo nifuza rero ko tubitekerezaho. Ibintu byabaye icyo gihe ntabwo byabagiriye umumaro bonyine, ahubwo ni ukuri byagiriye umumaro n'abari bari aho, n'abanyamahanga bari kumwe, n'abari bazengurutse aho ngaho, bose byabagiriye umumaro. Ibintu bikomeye nifuza ko tumenya rero, iyo dusomye hatugaragariza neza ko tugomba gufata intekerezo zacu tukazerekeza ku byabaye muri gihe cy'imvura y'umuhindo. Byari itangira ry'ubutumwa, byari ihembura kuri bo, byari imbuto zari zitewe. Noneho ikibazo rero ugomba gutekereza, ari nacyo ngushishikariza muri uyu mwanya, sa nk'ushushanya urebe ibyabaye mu gihe itorero rya mbere ryahabwaga imvura y'umuhindo. Bishushanye mu ntekerezo zawe. Ni ibiki byabaye? Ibyabaye bikomeye, abantu baratangaye babonye ibibaye, barangije bibaza ibibaye. Ariko ntibyarekeraho. Petero na Yohana ubwo bagendaga ku rusengero bahimbaza Imana, bagiye kubona babona umuntu wari ufite ubumuga. Barangije bamufata akaboko, baramuhagurutsa. Ahaguruka ahimbaza izina ry'Imana. Igitangaza kirakoreka. Icyo gikomotse hehe rero? Nicyo Petero yahise abatangariza babonye ibibaye. Utekereza ko abantu bose babyishimiye? Abantu benshi bari basanzwe babona uriya muntu wari ufite ikibazo ahora asabiriza ku muryango w'urusengero, ku irembo ry'urusengero, ku ibaraza ry'urusengero. Uratekereza ko abantu bitabateye ubwoba? Aba mbere byabateye ubwoba babininyega, aba kabiri byabateye ubwoba bashima, ubwa gatatu byabateye ubwoba bibakangura bibaza ibibaye. Mu kwibaza ibibaye nibwo Petero yahise ababwira ati bagabo bene data, ibi ngibi mureba bikozwe aha ngaha. Uyu muntu kubahagurutse ntabwo ari imbaraga zacu, ntabwo ari ubushobozi bwacu, ntabwo ari ukwera kwacu, ahubwo yizeye izina rya wa wundi w'i Nazareti, wa wundi umwe mwishe mukamubamba, mugahitamo umwicanyi, mugahitamo umujura Baraba,
umwami w'ubugingo, umwami w'icyubahiro, mugategeka ko abambwa, mugategeka ko yicwa. Arangije Petero arababwira ati rero nubwo mwabikoze ariko mwabikoze mu bujiji, kubera ko mwari mutaramenya ibyo. Ni ibiki bagombaga gukora rero? Ko bari bamaze kumva iyo nkuru, bamaze no kubona ibibaye, ibitangaza bibaye, bahamirijwe ko igitangaza kibonetse bitewe n'uko hizewe uwo bishe mu gihe cyari gishize. Ni iki bagombaga gukora? Nge nawe tubitekerezeho neza. Ni iki hanyuma bagombaga gukora? Icyo bagombaga gukora barakibwiwe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya 3 umurongo wa 19 n'umurongo wa 20. Petero yagisubiyemo ati rero bagabo bene data, ibyo mwarabikoze ariko mwabikoze mu bujiji, mubikora mutabizi. Ariko noneho nuko mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe. Iryo ni ryo tangazo rya mbere yababwiye, rikomotse ku gitangaza gikomeye cyari kimaze kuboneka, gikomotse nabwo ku byasezeranijwe byari bimaze gusohorera aho ngaho. Urumva ko byari ibintu bishimishije cyane. Bahita babwirwa ati rero ubwo mwabikoze mutabizi, noneho icyo mugomba gukora ni mwihane. Bagombaga kwihana iki? Bagombaga kwihana, nta muntu ushobora kwihana icyo atakoze, yihana icyo yakoze. Bagombaga kwihana amakosa bakoze, guhitamo umwicanyi, barangiza bakanga umwami w'ubugingo wari ubazaniye agakiza. Icyo bagombaga kwihana, bagombaga kukihana, bakagisabira imbabazi. Barangiza bahita batangarirwa ati mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe. Bagombaga kwihana, barangiza bagahindukira. Iyo turebye hano hatugaragarije neza ko bagombaga kwihana bagahindukira. Ni ukuvuga ngo imitekerereze bari bafite yo kugumya kutizera umwana w'Imana, bagombaga kwihindura noneho bakamwizera, bakamenya amakosa bakoze, bakayasabira imbabazi, bakababazwa nayo, ariko barangiza bagahindukira noneho bagashyira mu bikorwa ibyo batakoze mbere y'uko bamubamba. Ni ibiki rero? Bagombaga kwihana bagahindukira. None harababwira ati mwihane muhindukire ibyaha byanyu bihanagurwe, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza. Bagombaga kwihana, barangiza bagahindukira, ibyaha byabo bikababarirwa, noneho iminsi yo guhemburwa ikaza iturutse ku mwami Imana. Ibyo bigatuma haba iki rero? Ubwo nibwo butumwa bwagombaga kuba. Nimusoma muri iryo somo hatugaragariza ko iminsi yo guhemburwa yagombaga kuza, noneho igatuma Imana irakura Yesu, kuko ijuru rifite Yesu mu biganza kandi ntirishobora kumurekura tutujije ibisabwa. Ubwo butumwa bwari ubwo mu gihe cy'intumwa, bwari ubwo mu gihe cy'imvura y'umuhindo. Kandi imvura y'umuhindo ni umwuka w'Imana ukabakaba umutima w'umunyabyaha, ukamutera kubona ibyaha bye, yarangiza akabizinukwa, akabona ingaruka z'ibyaha bye, yarangiza akabyanga, bikamutera agahinda, agapfukama akabyihana. Kwa kwihana kuticuzwa, yarangiza agafata imyanzuro yo gusubiza ibyo yangije, agasubiza mu mwanya ibyo yangije. Uwo muntu agasabwa kwera imbuto zikwiriye abihana. Kwera imbuto ni ugusaba imbabazi abo wahemukiye, kwari ugusaba imbabazi ibyo yangije. Ubwo butumwa rero nibwo bwari mu gihe cy'intumwa, nibwo bwari muri kiriya gihe. Butandukaniye n'ubwacu uyu munsi, bufitanye isano ki? Ni ukubera iki ari ubutumwa bugenewe iminsi y'imperuka? Ubu uyu munsi turi mu minsi y'imperuka bene data. Buri muntu wese arebesheje amaso y'umwuka we arabireba neza. Yemwe n'udafite ay'umwuka n'uw'umubiri arabibona, kubera ko ntawe unejejwe n'iyi minsi. Iyi minsi ntinejeje. Ku bw'ibyo rero turasabwa iki? Turasabwa kwakira ubutumwa bwo mu minsi y'imperuka. Ubwo butumwa bwo mu minsi y'imperuka mu kuri ntaho butandukaniye n'ubwariho mu gihe cy'itorero. Itorero rigitangira mu gihe cy'intumwa. Biradusaba gukora no kwita no kumva no kuzirikana no kugira imyiteguro yo kumvira amabwiriza ndetse no kwita ku isezerano ry'Imana kugira ngo twuzurize ibisabwa, noneho bitume ijuru rirekura Yesu aje kutujyana.
muri iki cyigisho muzabonamo ibintu byinshi byegereye aho ngaho cyane, ibintu byinshi bigenda bipikaho, ibintu byinshi bivugaho abantu bakunda iby'umwuka. Nababwira iki? Dukurikije ibivugwa biragaragara neza yuko ayo magambo yavuzweho nyuma yo gato yo kuzamurwa mu ijuru kwa Kristo. Ariko nanone uru ruhererekano rw'ibyabaye ku bakirisitu uhereye icyo gihe birerekana ibigomba kubaho natwe muri iki gihe cyacu. Ni ibiki rero? Muri iki gihe cyacu natwe hari ibisabwa ngo dusohorezwe isezerano. Turi mu minsi y'imperuka kandi ibimenyetso byerekana ko iminsi y'imperuka tuyirimo biratugaragarira. Nubwo wareba ku mateleviziyo, niyo wareba mu mutima wawe, niyo wareba mu rugo rwawe, urebye mu baturanyi, ku itorero ubaho, mu gihugu urimo, mu karere urimo, mu mudugudu urimo, mu cyiciro urimo, ubishatse neza ukabyitegereza, turi mu minsi y'imperuka. Kubw'ibyo rero turabararikira kwakira ubutumwa bwo mu minsi y'imperuka kugira ngo mu bwakire budutegurire kwakira iby'agaciro bikomeye. Ni ibiki rero? Nibwo bwa bundi n'ubundi butubwira ati mwihane ubu ngubu. Njyewe, wowe, twebwe turahamagarirwa kwihana ubu. Twe tukiri bazima dufite amahirwe yo kumva aya magambo, ariko abataragize amahirwe yo kuyumva byararangiye. Ufite amahirwe, Imana yarakurindiye mu biganza byayo bitazimiza muri uyu mwaka wose wa 2024, amezi hafi 12 urya unywa. Imana irakurinda ntiwava mu mubiri, ikurindiriza iki gihe kugira ngo uyu muburo ukugereho mu minsi y'imperuka kukubwira ngo ihane. Ihane. Icya kabiri urabwirwa ngo hindukira. Ihane, hindukira. Hindukira, ibyaha byawe bihanagurwa ubu ngubu. Imana irashaka ko wihana, ibyaha byawe bigahanagurwa uyu munsi. Kugira ngo bigende biti? Ni ryari? Kuki dusabwa ko ibyaha byacu tugomba kwihana bigahanagurwa uyu mwanya? Ubwo Umwuka Wera azasukwa mu mvura y'itumba, hagomba kugira ikibanziriza imvura y'itumba. Ni iki rero? Ni kiriya twasomye. Ihane, hindukira, ibyaha byawe bihanagurwe, iminsi yo guhemburwa iza. Iyo minsi yo guhemburwa ni imbaraga y'Umwuka Wera mu mvura y'itumba izasukwa. Niturangiza isi ikamurikirwa n'ubwiza bw'iyo mbaraga twakiriye. Bizagenda bite? Igihe Yesu yahindukaga ishusho irabagirana, yahawe ubwiza na se, nk'uko tubisoma muri Yohana igice cya 13 umurongo wa 31. Ubwo ni nako mbere y'uko Kristo ajya kubambwa yabanje guhabwa imbaraga zo kugira ngo azahangane n'akaga. Natwe mbere y'uko twinjira mu kaga, mu gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, harashaka kumvikanira ijwi rikomeye cyane mu itorero ry'Imana cyangwa mu bagize itorero ry'Imana basigaye, kugira ngo bakire ubwiza mu mvura y'itumba, bakire guhemburwa, kandi nibarangiza bakire gushikama. Ntabwo imvura y'itumba izadutera kwihana. Imvura y'itumba ntabwo izadutera guhinduka kwezwa, ahubwo imvura y'itumba izadushikamisha, kandi izadushikamisha mu makuba ya Yakobo. Amakuba ya Yakobo ashingiye kuki? Ashingiye ku bana b'Imana bigomba, niyo mpamvu hari hatubwiye ngo mwihane ibyaha byanyu bihanagurwe, kugira ngo nibihanagurwa bigenze bite? Nibihanagurwa bigenze bite? Bituma Imana irekura Yesu aze. Ntabwo Imana ishobora kutubabarira ibyaha byacu tutabigizemo uruhare ngo tubisabire imbabazi. Ariyo mpamvu mugabo nawe mugore ngushishikariza ngo reba neza niba mu mibereho yawe nta cyaha wasigaranye. Imana yarakurinze kurinda kujya hacecekerwa kugira ngo uhabwe umwanya wo kwihana. Hagati yawe n'umugore nta cyaha mwaba mufitanye utihannye. Hagati yawe n'umuturanyi nta cyaha waba mufitanye utasabiye imbabazi. Hagati yawe na bagenzi bawe ese nta rubanza ufitanye nawe, nta mugayo bagufiteho ku buryo hari icyaha waba warasigaranye utakihannye. Ntabwo Imana ishobora kurekura umwana wayo, ubwoko bw'Imana butaramara kwihana mu buryo bwimbitse, kugira ngo mu buturo bwo mu ijuru ibyaha byabo bihongererwe. Ntabwo icyaha gishobora guhongererwa kidasabiwe imbabazi. Ubutumwa bw'iki gihe rero
buraturarikira ko tugomba kwihana tugahindukira ibyaha byacu bigahanagurwa, byarangiza guhanagurwa bigatuma Yesu Kristo aza, nk'uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa, rya somo n'ubundi twatangije igice cya 3. Bene data na bashiki banjye, murikurikirane mu byumve, ndashaka ko muritekerezaho. Igice cya 3 umurongo wa 19 ari naryo rigize icyigisho cyacu cy'icyumweru cyo gusenga. Baze yacyo ni iyi ngiyi iri mu byakozwe n'intumwa, igice cya 3 umurongo wa 19 na 20 na 21. Muryoherwe. Haravuze hati, nuko mwihane muhindukire. Tugomba kwihana tugahindukira. Ibitekerezo byacu, ibyo byakundaga tukabyanga, ibyo twangaga akaba ari byo dukunda, ibishinjaja byacu bikabogamira mu gutekereza iby'igihe cy'imperuka. Nuko mwihana ibyaha byanyu bihanagurwa, ngo iminsi yo guhemburwa ibone ukwiza, itume Yesu, niwe Yesu Kristo wabatoranirijwe, uw'ijuru rikwiriye kwakira kugeza igihe ibintu byose bizongera gutunganirizwa, nk'uko Imana yavugiye mu kanwa kayo k'abahanuzi bera bayo uhereye kera kose. Ntabwo Yesu ijuru ryamurekura ibintu bitaratunganywa. Ibintu bigomba gutunganywa ni ibiki? Tugomba gusubira muri Edeni, aho ibintu byari bimeze neza, aho amategeko y'Imana yari yanditse mu mutima w'abantu. Tugomba gusubira muri Edeni, aho umuntu yakundishaga Uwiteka umutima we wose n'imbaraga ze zose n'ubugingo bwose. Amahame y'amategeko agomba kongera gusubizwaho. Nadasubizwaho, ndabarahiye ntabwo Yesu ijuru rizamwakira. Ntaramwakiriye, ntabwo rizamurekura, ntabwo rizamurekura ngo ritumaza, kandi niritamurekura nitwe tuzababara. Mumenye gutinda k'umukiza ni ikigeragezo ku bantu benshi. Gutinda k'umukiza gutuma abantu benshi bacogora. Rero reka twihane duhindukire, ibyaha byacu bihanagurwe, duhemburwe, twakire imvura y'itumba. Niturangiza ibyo bitume Imana irekura Yesu, maze wadutunganirijwe kera aze. Namara kuza aduha ibyiza yadusezeraniye. Ibyiza yadusezeraniye ni ubugingo buhoraho. Nibyo mbifuriza kandi mbashishikariza. Ni mutyo rero muri iki cyumweru cyo gusenga, tuzazirikana iki cyumweru cyo gusenga kuri buri muntu wese. Tuzazirikana iki cyumweru cyo gusenga kirimo ibyigisho byiza cyane byakubaka umutima w'umuntu, byasa n'umuryango, byasa n'abakristo, byasa n'abantu b'Imana bose aho bari bose ku isi. Mbashishikarije rero kuzabyitaho, kandi umwami Yesu azabagirire neza, muzabigirire inzara n'inyota, kandi muzabikundisha imiryango yanyu. Nibyo mbifuriza, nanjye mbyifuriza mu izina rya Yesu. Murakoze.